你会想起阿秋，你有推开的热浪，伊咪爸爸罗尼亚，阿卡图苏赞阿西。Ikaze kuri mwese turabakunda cyane ku Kwizera Yesu TV mwese tubaye ikaze aho muherereye nge ndi Clement Bagemahe isi ya none iragenda igaragaramo utuntu rutundi n'udushya hari ibazo byinshi nagiye numva abantu bibaza bakagaruka ati rwose twebwe hari ibintu satani yafashe hari ibintu satani rwose isigaye yidegembya irayoboye irahedinze kandi byitagakwiye hari misozi irindwi numvanye umukozi w'Imana umuntu ugiye kutubwira byinshi cyane kubera n'imisozi irindwi yafashwe mpiri na shitani imisozi irindwi y'Imana yarafashwe imaze gufatwa ariko abantu ntibabimenye twazanye rero umuntu ubizi ubizobereye unashoboye ufite n'impano yo kuvuga kabisa turakwakiriye Yesu uti uraho muraho neza amakuru turashimye imana kandi turabashimiye kuba tuje muri iki kiganiro natwe okay imana ishimwe turi kumwe ninde nere turi kumwe prophet neza braka moses ha prophet neza braka moses braka yego baraka baraka moses yego turakwakiye tugwa ikeza rero cyane wisanzuye murakoze cyane turabashimiye abantu bibaza byinshi kubijyanye n'imisozi irindwi y'imana satani ngo yafashe mpiri nibyo sibyo byagenze gute ni yihe imisozi ubundi itakabaye ifatwa na satani ahubwo yakabaye iyobowe n'abakozi b'imana kuko iyo misozi abakristo bayishyize ku ruhande ariko iyo tugiye mu isesengura cyangwa se mu bumana iyo dusomye bibiri y'ijambo ry'imana igaragaza neza yuko iyo misozi yakabaye ihagarariwe n'imana ntabwo yakabaye ihagarariwe na satani n'imisozi irindwi hari umusozi wa education umusozi wa politike w'umuryango iyobokamana entertainment itangazamakuru iyo ni imisozi irindwi satani yafashe iyicaraho ariko yakabaye iyobowe n'imana donc n'abakozi b'imana ushatse se kuvuga iki ku buryo ushobora kuvuga ngo imisozi yose yafashwe na satani imana iriri hehe satani iyi imana ibihari hoya ni inshingano abakristo bihunza bamara kubyihunza bakaberekera abantu b'abapagani basanzwe kandi byakabaye neza ari abantu b'imana babihagajemo ndaguhereza urugero rukomeye cyane ubundi muri politike ntabwo twakabaye dufite abantu batubaha imana barya korabushani ruswa ahubwo hakaba harimo abantu bakijijwe neza ijambo ry'imana ratubwira ngo umuntu wese ukijijwe aba ari umuntu nyine udashobora kurya ruswa cyangwa ngo arenganye birimo ngo urenganura abandi urenganura abapfakazi n'imfubyi n'abababaye ugire gute ubiteho ariko iyo tugiye muri politiki usanga harimo ikibazo gikomeye ubona umusozi abakozi b'imana bakabaye bicaraho kugira ngo politiki ntimene amaraso politiki yite ku bantu politiki ntirye ruswa politiki ikize abababaye n'abarenganye ku ijambo ry'imana rivuga iki rero ijambo ry'imana riratubwira ngo hano mu gitabo cya kabiri cya samweli bice bya bitanu umurongo wa cumi n'icyenda maze dawudi agisha uwiteka inama ati uyu dawudi ni umwami ni umugaba w'ingabo uyu dawudi azi kurwana doke ni generali furu ni umuhanga mu by'intambara doke ariko aravuze ngo njyewe iby'igisirikare iby'ubuhanga n'ubumenyi byanjye ntabwo bishoboka ahubwo reka ngiye kugisha imana iki inama bivuga iki rero iyo uri umupolitike cyangwa se uri umupolitisiye uba ugomba gusenga ukagisha imana iki inama kugira ngo imana iguhereze ubwenge bufatanye n'ubumenyi wize bibashe gutuma abantu uyoboye aho waba uri hose ku isi bagubwa neza bivuze ngo uwo musozi rero satani akunda kuwufata yereka abantu ko kwicana aribyo bifite imbaraga kandi gukiza abantu aribyo byakabaye bifite imbaraga ubona umusozi wa mbere wa politiki yego wa politiki unabwo akabaye umudepite ubundi udakishijwe ugutese ubundi uba umudepite gute kandi utazi kwiyiriza iminsi itatu ntabwo bibaho uzarenganya abantu tu uzabarenganya rwose ntabwo bibaho ushobora kuba umusirikare ariko ukavuga ngo njye ndabe umusirikare ariko ngishe imana inama senge ibintu byose ndabikora ariko nishingikirije imana ubu ni umusozi w'amasengesho uyu ndabwo uyu nguyu yari generali
General yashyize ibintu bye hasi byose aravuze ni tuzamuka umusozi twese ubu ni ugusenga n'amasengesho ubona umusozi rero wa politique bibaye byiza abantu bisobanukirwa barokora abanyamasengesho bajye kwiyamamaza bayoboye uwo musozi babemo benshi kugira ngo ibintu bigende neza ntabwo twumvikana kubera kubona n'ubundi nese kuki mu madini haba makavu n'akajagari kandi biri kuri ba pastor haba mu madini n'amatorero nuko ko kavuyo harimo bamwe mu bakristo bita ko ari abakristo ariko badakijijwe nge hano ndi ku bantu bakijijwe neza yego twakabaye tugira kuri iyo misozi ya politique niba cyane bakijijwe neza bagaye bamariza kuba abadepute no kuyobora imirenge cyane rwose cyane cyane ariko no umupfumu nakuyobora wowe professor bagema ikrema umupfumu kayobora nk'isibo wowe urimo uruvuza ufite ikibazo gikomeye cyane uriza kuyobora gute cyo tugomba kugira abantu bakijijwe kuri iyo misozi kugira ngo ubwami bw'Imana bubashe kwamamara kandi kogera neza muri majyaga kuvuga ngo abantu bakirijwe bo kwihunza kujya mu nzego z'ubuyobozi yego be kwihunza kujya kuri uwo musozi kuko niba wihunza satana agakomeza gakorera muri iyo misozi rimwe na rimwe bizateza ikibazo gikomeye cyane rero bakabaye bahagarara kuri uwo musozi kugira ngo ibintu bigende neza cyane ubona umusozi wa mbere yego wa kabiri umusozi wa kabiri ni umusozi wa witangazamakuru Yesu yaravuze ngo nimugende mu mahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza uzemera wese muzamubatize mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera setu hari akadomo uyu musozi w'itangazamakuru ubundi itangazamakuru rigira content rigira umutwe w'inkuru usanga baba bacuruza abacuruza imvaho n'ibiki byose bafite ku gifuniko cya mbere niba ari intambara usanga bashyizeho intambara bamena amaraso n'abagira bati ariko mu itangazamakuru twakaba dufite abahanga bazi gukora itangazamakuru ariko rishingiye kuri gospel rishingiye ku ijambo ry'Imana rishingiye kubwiriza abantu ubutumwa bwiza rishingiye doke gutabariza abantu ariko bavuga ubutumwa bwiza mu itangazamakuru kuko iyi ni imisozi Yesu yatangije ariko abantu barayihunza rero itangazamakuru ryakabaye rivuga ibintu neza ryakabaye rivuga ubutumwa bwiza aho kuvuga inkuru z'abamenya amaraso aho kuvuga Ukraine n'Uburusiya bakabitindaho kandi byo si ubutumwa bakabaye batinda kugakeza k'Imana kwizera Yesu ni iki abantu bakabimenya kwizera byo kandi ryo buya ryibanze ry'urufatizo ryo kugira ngo ubashe kwegerana n'Imana ryo kugira ngo uzabone Imana iyo udafite kwizera ntushobora kuhagera Imana ishimwe ko nageze kuri Kwizera TV Imana ibahereze umugisha mwinshi ariko tugomba kugira uyu musozi w'itangazamakuru kubamo abantu bazi neza kuvuga ijambo ry'Imana bazi gusesengura ibintu neza nka professor Bagemaye yego akoze cyane ariko mu itangazamakuru aba itangazamakuru rya Gikristo ryo bakamana riraha gute ntabwo itangazamakuru ryakaba ari promoting aba gisupusupu hari abantu bafite impano ziri mu cyaro kandi babakozi b'Imana bahari rifite intege nkeya ruvuga ngo ni aba gospel bafite intege nkeya bamwe biyita abanyamakuru ba gospel batabishoboye badafite niyo mpano ubundi kubishobora ni kimwe no kugira impano ni ikindi rero dukeneye abantu babishoboye bafite n'umuhamagaro from God umuhamagaro uvuye ku Mana ko umunyamakuru ariko wabihamagariwe n'Imana ukabyiga mu ishuri ariko akaba n'umuntu umuhamagaro kugira ngo ufashe abantu bababaye iryo ni itangazamakuru kugira ngo ubwami bw'Imana bwogere ahantu hose niyo ya mission Yesu yavuze ngo nimugende mu mahanga yose buriya ni itangazamakuru ibibazo si ubona bishobora kuba bivuka kubera ko umusozi w'itangazamakuru wafashwe nk'uko abivuze icya mbere ni uko itangazamakuru rizakorera ku jisho rya kabiri rizakorera ku biceri nuva ngo donke niba amaze asabwirije adafite amafaranga ntibazamufata ariko niba runaka poso runaka abwirije bazamufata bita bisobanura yuko abigishwa tuzamera ngo muri Efeso abantu bajya baro bantu babigisha kaba ngo ngende uwa Paul undi ni uwa Paul undi ni wani ariko Paul arababwira ngo twese ntacyo turi cyo ufite akamaro ni Kristo ugira icyo avuga akanakiriwe mu bantu kikanazamuka kikanakomera bivuga ngo rero mu itangazamakuru twakabaye dufitemo abantu babikora kuko ari umuhamagaro nubwo babyize yego akoze cyane ngo ni umusozi wa kabiri wa gatatu umusozi wa gatatu ni business ubundi business ku isi irayoboye igizwe
igizwe n'ubucuruzi igizwe haba bw'amafaranga cyangwa se mubiri ubundi nta mukristo ugomba kubeshya kugira ngo yunguke nta wataniye n'igisambo gicomora amatelefone cyangwa kikiba abantu nyabugogo no mu migina no mu miryogo donc umuntu wese wibwira ko akijijwe agomba kwezwa no mu gucuruza agomba kwezwa donc agakizwa bibiri ivuga ikirere biravuga ngo Yesu ari ku musozi abantu baramwegera ahaza abantu ibihumbi bitanu bibiri atubwira ngo abagore n'abana bibiri ntago yigeze ibabara harimo ikintu gikomeye hano niba bari benshi kuruta abantu bagabo kuko no muri Eglise usanga abagore ari bo benshi kuruta abagabo ariko ngo nibo bakunda kujya kwihana impamvu bakunda kumeneka cyane noneho rero bibiliya bemera vuba yakaraga kiza k'Imana va umugabo washyira muri logique ngo urabona ngo urabona bibiliya ivuga iki rero iyo business yakabaye iyizwe n'ukuri n'ibikintu wakiranguye igihumbi ushaka kungukaho ijana gicuruza igihumbi n'ijana wibeshya ngo ndakiranguye bibiri kandi uzi neza kuri umukristo bibiliya ivuga ngo ni mwiyeze ibyaha Yesaya rimwe 16 ngo ndetse n'ibyo mu mirimo mukora bivuga ngo naho ibyaha byanyu byatukura tukotuko birahinduka bise na shereje dufite ikibazo gikomeye cyane aho ubona umuntu ari umukristo ariko arimo arabesha kugira ngo yunguke doke ni ukwiba n'ububandi rero bibiliya ivuga ngo abatejejwe n'abatejejwe meye imana n'abatezwe mu mitima yabo ntabwo bazabona imana twakabaye dukora business ariko business harimo ukuri business harimo ubumana business uzuye imbaraga z'imana business ku buryo abantu bose bakubona bakaba ngo uyu muntu natuzanira imodoka ivuye Dubai igiciro twayimutumiyeho nubwo twamurengereza ibihumbi 500 ayo arabayiraye ntabwo ari ubwesikoro nta nubwo ari kwesikoroka ariko abantu dufite abantu bapastori bahagarara hariya bakigisha ariko arabesikoro muri business arabaririmbye bakomeye abandi ngo donc ugasanga icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane satani uwo musozi yarabutsikamiye kandi wakabaye uyobowe n'abakozi b'imana niba uzasanga ugasanga abantu bayoboye isaba business bazanye ibyorezo n'abandi bateje akaga kubera iyo mpamvu ntabwo bemera imana ntabwo bigeze bemera imana nitugira abantu bayoboye isi mu bijyanye n'amafaranga ibiceri cash money b'imana bimwe bizagenda bihagarara hari ibintu bizagenda bihagarara icya mbere ubujura bushingiye ku biceri buzahagarara kwiba gushingiye ku biceri bizahagarara kujya muri banki ugahabwa inguzanyo utayemerewe habayemo injyawuro nabyo bizahagarara kandi uzasanga jara w'iyo banki yavuganye n'imana avuye kanyarira cyangwa ku wundi musozi donc azakora ibijyanye n'amategeko y'amafaranga icyo avuga ariko hazemo agakiza salvation bakizwe neza yego uwo musozi wa gatatu nawo wafashwe na shitani uwo musozi nawo wafashwe na satani kuko usanga abantu bafite ibiceri abakorokore bo ngo bazajya mu ijuru donc ntibashaka gukora ntibashaka no kubona ayo mafaranga warangiza ngo bazajya mu ijuru reka mbabwire ngo ijuru riragushushanya icyo uzabura icyo mu ijuru bibiliya ivuga ngo nimusenge mujye muvuga mutya muti data aba twese uri mu ijuru Matayo 6:9 bwami bwawe nibuze icyo ushaka kibeho hano mu isi daboro mbere yuko kibahehe mu ijuru ubwami bw'imana your kingdom you come udo ubwami bw'imana bagira bute buze igihe rero ubwami bw'imana butaraza ngo bakuboneho amafaranga ujya gufasha ipfubyi ufasha abapfakazi umuryango w'iwanyu wirirwa usengera amasengesho igihe wawusengeye ni byiza ariko aho ugeze ntago ari kuwusengera ahubwo wakabaye ufashisha n'ibiceri ubundi tugomba kubwiriza ubutumwa ariko hakabaho no guspendinga mani amafaranga ugatanga kuko ntabwo uzasengera umuntu wabuze ikiro cy'isukari wabwo wakabaye ukora mu mufuka ukamuhereza ibintu byo kugura ikiro cy'isukari ntabwo uzasengera umuntu wishwe n'inzara uwo muntu aza kugwa mu maboko wakabaye ugira icyo ukora kugira ngo uwo muntu ajye kurya umubere igisubizo hari ibintu bidasengerwa ibiryo ntibabisengera hari ibintu bisitira ntibayisengera niba ari igisuzuguriro ujya mu isoko ukagura imyenda icyo gisuzuguriro sitiri ikivanaho gusenga ubundi ni ugusenga usaba imbaraga zo mu bumana doka kuzura imana ikaguhishura kugira ngo ugire iyerekwa ryagutse ntabwo imyenda ntabwo ibintu byo gusengera imyenda n'ibyo kurya ni ibintu umuntu yakabaye akemura doka ni mu rugenzi wawe yabigukemurira abantu bagira umutima wo gukunda bagenzi babo abantu bagira umutima wo gufashanya doka ni ibintu ni inzu krema umuntu yakubwira ngo nguhaye inzu ni ibintu bisanzwe ariko ubugingo bwo ntabwo yabuguha ibyo gusengera rero birahari kuko Yesu aravuze ngo nimushake ubwami bw'Imana
no gukiranuka ibindi byose muzagira mute muzabyongererwa ubwami bw'Imana bushingiye kuki n'ukwizera Yesu ndetse no guhabwa imbaraga mu masengesho no kumva yuko tudafite icyo twakwishoboza tutamufite rero iby'inkweto n'iki byose byo ni ibintu bisanzwe rero umusozi wa business urobowe n'abantu batakabaye bawuyoboye babacuruzi n'abakire basuzugura Imana bakaba byakabaye bihinduka abakozi b'Imana akaba bayobora business bakijijwe neza kugira ngo isi abababaye n'abakene babashe kugerwaho n'umugisha w'Imana yego urakoze cyane ni byinshi ndumva bikomeye umusozi wa kane nuwe umusozi wa kane ni umusozi wa imyidagaduro entertainment harimo iby'imipira cyangwa se hakaba harimo n'ibintu bisanzwe bitandukanye twakabaye tugira n'amaequipe amaquipe akomeye cyane ku rwego rukomeye ariko ayo maequipe ashingiye kuri gospel kuyobokamana ku buryo ujya iyo kipe izamuka ikajya gukina muri Nigeria hatsinda igitego muri mita hakaba hari pastor rwoma kwigishwa ubutumwa bwiza uko byagenda ko ahandi mu minota 10 jase muri ya minota 10 cyangwa ko yari karirimba ije cyangwa ko yari karirimba kuko hano hazafatirwa abantu dufite abantu babwiriza ubutumwa hano hatakaba yahabwirizwa ubutumwa ubutumwa bwakaba buri mu mastat bwakaba buri muri Rosport na APR zahuye n'iki akaba arimo nka ekipe ishingiye kuri gospel ku buryo imanukara n'umushumba cyangwa se umuririmbyi n'abanyamakuru ba gospel bakaba bamanutse muri ya minota 15 umuriro ukaka w'Imana ko abantu bagahinduka bagakizwa bakakira ubutumwa bwiza ndetse bakanishima ntabwo ibyishimo kureba umupira ntabwo ari icyaha kureba umupira ahubwo kwabifatanya no guhinduka no kubwiriza ubutumwa bwiza muri ba bandi baza mu mastade batarahinduka uwo musozi rawiyobokamana harimo ikibazo niba King James agiye kuririmba muri arena donc agomba kuririmba nta kibazo ariko akaba ari umuvuga butumwa hari mugera baruhutsemo gato agatagurukana ijambo ry'Imana bwira abantu kwihana bandi bakakira Yesu bandi bakakira gakiza bagahindukira warugiye kwiyahura akabireka akajya ku Mana donc impamvu abantu bababara cyane nuko bajya gushakira ibyishimo niba bibone byuzuye kuko King James aririmba babyina Jay Polly basimbuke ariko nataha arongera agire yamvune yo mu mutima ntabwo iraba yakize ariko dukeneye abantu bazi neza gukora kuri uwo musozi entertainment ku buryo bishima mu buzima busanzwe bakabona n'ijambo ry'Imana rihembura ubuzima yes professor urakoze cyane umusozi wa w'imyidagaduro bari umusozi wa kane rero n'abantu batakabaye bawuyoboye yego hip hop ba gospel bagomba kuririmba ama hip hop bagomba kuririmba ibintu byose ama reggae ibintu byose bigomba kuza kugira ngo ba bantu bagiye bacikisi bataza kongera gukumbura ibyo mwese ahubwo bafatirwe mu mwuka cyane bakomeze bakorera Imana yego urakoze cyane aha n'umusozi wa kane umusozi wa gatanu wa education waza ari nuwa gatano education ubumenyi ubumenyi ntabwo ari ubwenge je mu 28 28 n'abongo kuba uwiteka ni bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka rero ntabwo kwiga bizana ubwenge kwiga bizana ubumenyi ahubwo ubwenge n'uwiteka Imana igira gute ibutanga rero iyo wishutse ngo warize ufite ubwenge abari kinyoma gisa ahubwo iyo tugiye mu mashuri tujya kuhavana ubumenyi ubwenge buva ku Mana from God kandi umuntu ari umunyabwenge ibintu byose biro ushobora kuba umunyabwenge nta bumenyi ufite ariko ushobora kugira ubumenyi ntugire ubwenge ndazasubiramo ushobora kuba umunyabwenge nta bumenyi ufite ariko ushobora kugira ubumenyi ntugire ubwenge yego kuko dufite abantu benshi Imana igenda ihereza ubwenge badafite ubumenyi ariko bakayobora ba bandi bafite ubumenyi ariko umuntu ufite ubumenyi ntashobora kuza kuyobora umunyabwenge ntabwo bishoboka kandi azasanga umunyabwenge amurusha intambwe nk'icumi yego ntabwo kugira rero ubwenge ari ukuvuga icyongereza n'igifaransa n'igiswahili cyiza oya ibyo ni indimi n'ubumenyi n'utuntu bumenyi ubwenge ushobora gusanga umuntu w'inyamasheke uhinga ibigori ari umunyabwenge kurusha umuntu uvuye kwiga muri Polonye birashoboka cyane none se ko kugira ubumenyi no kugira ubwenge ni ikihe cyiza wagira ubwenge byose wabigira ariko wahera ku bwenge ugakomeza ku bumenyi kuko iyo ugize ubumenyi udafite ubwenge naho wagira PhD naho wagira doctora icyo wabura icyo cyose udafite ubwenge buva ku Mana umva nkubwiye isi iragutegereje kandi izakwandagaza ariko nuyobora isi
ufite ubwenge buvanze n'ubumenyi ariko ubwenge wavanye kuma n'ubumenyi washakishije kuri yise isi nayira gutegereje kandi imana izabibirimo kuko ni imana yaguhaye ubwenge rero uyu musozi wa education yego wafashwe na satani gutya donc aho kugira ngo abantu babigishe bibirira ngo sadura kanamesha ke na bedenego bahoraga mu kigo bika bigisha muri imana nibo bantu b'abasiyanse ku isi bakomeye bagize ibyo bavuma bari abahanga muri siyanse bakomeye cyane ndaza kugwereza urugero usanga umwana w'umukristo arimo yiga ibindi bintu n'ukuntu bahagurutse indege n'iki byose byo n'ubumenyi ariko ntiyiga ijambo ry'Imana iyo bakamana ariko akaba yatwiga ubumenyi ariko ubwenge dok hakaba harimo ijambo ry'Imana abantu bakiga ijambo ry'Imana abantu bakiga kuririmba abantu bakiga gusenga abantu bakiga kugira ngo abo bana babibira ngo toze umwana wawe akiri muto nakurira muri iyo nzira bizakurusha kuguhereza amahoro n'umutekano byagiye imbere ntabwo ibyo byakabaye bijya imbere hakabaye hajya abasilamu barabigira niba abasilamu biga abana babo bariga cyane amakorowani barayiga barayiga bigidini neza bakariga why no muri gospel mu barakora kubera iki ibyo bintu bitajyamo bagomba bibaheze naba bikora ko ari ibyo n'ibinyonyongo iri dini runaka ngo rifite ikigo cy'amashuri wajya gushakamo cya kintu ukakiburamo ari ukugira ngo bashyire umushinga hariya gusa barya amafaranga ubundi barwane bayarwaniremo donc tugomba kugira abakozi b'Imana rero kuri uwo musozi w'ishuri bigisha ubumenyi ariko hakabaho no kwiga idini bakiga bibiliya ijambo ry'Imana bakiga n'umwuka wera bakiga bagakora meditation mu mwuka ibyo bintu bakabyumva bakiri bato cyane yego ibyo ngibyo nabyo bizatuma umusozi wa education urushaho kugira imbaraga kuko uzabushigikiwe n'imbaraga z'Imana ibyo ngibyo bizatuma mu gihugu habamo abanyabwenge kuruta abanyabumenyi igihugu impamvu kigira ibibazo ni abanyabumenyi benshi badafite ubwenge usanga agiye gukora umuhanda agahita ashyira mu mibare akaryaho santimetero ejo bundi ukabura ridutse rero cyangwa se impanuka zikagongana kubera habuzeho santimetero ariko umunyabwenge gishayimo neza cy'imana kiba gihari agendera ku by'imana avuganye nawe na bya bindi yiza bikakomatanya ibintu bikazamuka neza rero dukeneye abanyabwenge mu gihugu ndetse no mu miryango wa education kuruta abanyabumenyi kuruta abantu bagiye kubihaha bajya kubihaha umusozi wa gatandatu ni uwe umusozi wa gatatu ni umuryango satani yarawufashe umuryango umuryango ni ryo zingiro ry'umurimo w'imana rya cyaca ry'urusengero kandi umuryango ni izingiro ry'igihugu kandi umuryango ni ryo torero bibiliya ivuga iki rero birimo ngo mu mafuya ni munsi imana ubwayo yarazaga ikareba adamu birikaba ngo yasanga Adamu ari kumwe na Eva ngo ikabibonamo umuryango ni ikintu gikomeye cyane ngira ngo ngwibutse ngo muri mungo bya Edeni Imana niyo yatangije umushinga w'umuryango niyo yawutangije ishyiraho umuryango ubaho kandi umuryango ugomba kugira imbaraga yego impamvu rero umuryango ugomba kugira imbaraga ni ibintu bibiri iyo umuryango ubanye neza itorero ribayeho neza iyo umuryango ubayeho neza igihugu kiraperforminga iyo umuryango ubayeho neza tuba dufite abakandida bo kwinjira mu bwami bw'imana umuryango usuhera hehe kuri ushaka kuvuga iki umuryango uhera kuri wowe n'umugore n'abana bikavaho bikarenga mwebwe bigafata inshuti zanyu urumva nyine byagutse ni ukuvuga ngo umuryango umwe ubanye neza uko baturanye byafekita abandi baturanye ubwo ni ubutumwa bwiza atayaho umuryango umwe ubanye neza n'undi muryango ubanye neza ya miryango yose yibayeho neza ibanye neza ku giti cyayo bituma karite yose ibaho neza igihugu rero bikaba biroroshye cyane ko nta bisambo biri buvukemo nta mugore watemye umugabo nta n'umugabo watemye iki umugore babonekamo none kwigisha ubutumwa mu itorero bikaba biroroshye rero nta no gufatana ku ngufu nta gufatana ku ngufu birimo ibintu byose byagiye mu buryo nta mugore wasuzuguye umugabo ngo yitwaje uburinganire nta mugabo wapfindagaje umugore ngo yitwaje uburinganire ahubwo byabaye gender balance bivuye ku ijambo ry'Imana rero uyu muryango ufite ikibazo satani yarawufashe dufite abaterankunga benshi cyane bazi gutera inkunga aho abatinganyi usanga umugabo n'umugabo barimo baratingana umugore n'umugore barimo baratingana ni akaga gakomeye isi yagushije donc mu myaka itanu cyangwa 20 uzajya usanga abana barimo bavuka batakifuje gushinga umuryango rero harimo iki rero ibyo bintu birimo amafaranga menshi
ubwo tugarutse kuri business igenda supporting ibintu bitakabaye bigira bite bi supporting aha igere rero y'amafaranga bayarekurira muri babana harimo ikibazo gikomeye uko uyu muryango uzakika ubundi gushakana nanu barakubwira gushakana umuntu nsa ngubivuze iki bimaze iki je suis donc kumva yuko umuntu ari wenyine kumva yuko umuntu azaryamana numu wabande baba ngo baguze bikinisho n'ibipupe n'ibiki byose byo ni ibintu bikomeye bigiye kuzaca umuryango nakaga satani yafashe umuryango yero fasha wicarira abandi mu ngo zabo bateza kutumvikana umwe ngo arakomeye undi ngo bibiliya ivuga iki imiryango niyumvikana mu miryango satani akabara satani tayari akabayoboye umusozi mwidini sasa mwidini umuryango dore kuntu samyidini donc akugira ngo bashigikira umuntu wasambanye ave mu busambanye ahubwo baramutenga umuryango satani yawufatiye no mwidini ntago atinya kujyamo ngo anyurire mu bashumba n'abakozi b'Imana biyita abakozi b'Imana ko babona agara abakozi b'Imana donc idini naryo satani yararyinjiye ku kintu cyanjye n'ikindi muryango umuntu yabagiye gusezerana niba ari nka code n'urugero agiye gusezerana ugasanga mwidini niba bari kumurwanya ngo yango ngo kamemo ngo ubu kuko nta kimana abuvuzo niki niki byose cyangwa bagiye kubana ariko batahuje bamwe bari umwe yose kujya ajyanye wize undatarize kuki ari uhariye undi ari uhariye bikaza usanga mu idini nyine harimo utwo tuntu tw'utunyanga n'uducakura n'uducakura akazi n'utugegera n'utugegera akazi ndake dushingire ku bintu none se utajya kumera nka ntibimaze igihe bigutrendinga kuri Miss Jolly Pawulo yaravuze Pawulo yaravuze ngo uko byagenda kose abakwiye kubwirwa ubutumwa bwiza bazabubwira n'abakwiye kugirirwaho n'ubutumwa bwiza urubanza buzaba urwo rubanza rugomba kubaho nta kuntu mu buyobokamana abakabaye bashyigikira ubukwe usanga ahubwo biremye bice ngo buriya kwenye ntabwo nabutaha usenga iki sukishijwe gute akingiye kubikiza ibyo ngibyo turi kuvugana ngo mbese ngo nomukaye gace ngo vukahe ese afite iki ashatse nde amuvanye he ibyo bibazo ntabwo byakabaye bituma abantu batabana ni byose urushushanyije n'ubugegera n'ubugegerakazi ibyo byose mbihuje umuntu ufata ibyo bintu akaba ari mu idini yibwira ngo arakijijwe ntabwo akijijwe nta nubwo yigeze akizwa ahubwo azajya gushaka agakiza bundi busha niba namubatiza niba azamujyane muri Yorodani bazamujyane ahubwo mu nyanja kuko iyo afite ibyaha byinshi wowe uri nkomyo kugira ngo abantu bubake urugo bubake ni nkomyi yo kubaka umuryango kandi Imana yifuza ko abantu baba mu muryango ntabwo Imana yifuza ko abantu baba inyuma y'umuryango niyo mpamvu hari imiryango 12 y'Abayisraheli iyo ba Rubeni ya Yuda ya Sadari ya Sakari ya n'andi byose na Futari iyo ni imiryango abona abashafu b'imiryango none donc mwidini wowe wabaye inkomyi y'umuryango umuryango ugomba kubahwa bibiliya hari ikivuga ku muryango kandi umuryango nta muntu ugomba kuvuga hejuru y'umuryango usibye Imana yonyine buriya we nta muntu n'umwe ufite kuvuga ijambo hejuru y'umuryango ni Imana yatangije umuryango ni nayo ubwayo izajya yivugira ku muryango n'inama no kwaka inama usanga abantu bubatse ngo bagiye kwaka inama wowe uraka inama marene wawe nawe byaramucanze uraka inama pare wawe nawe yirirwa byaranze inama nkuru uyaka Imana ntabwo yaka abashumba se abashumba se bo babanye neza n'abagore babo turi ku muryango twageze kuri famiye niba wubatse umuryango ntushobora kwaka inama marene wawe kandi nawe yarasenyerwa mu yandi magambo already ntabwo ushobora kwaka inama uzagirwa inama n'umuntu w'izo nama zananiye gukora niba umuryango nta nama yatanga nazo akwiye guceceka akwiye guceceka ku muryango niba urasenya urugo wijya kugira abana inama kuko icyo umuntu afite nicyo atanga nawe urabahirika rwose ariko namwe mwaba mudafite n'amaso yo kubona umuntu yasenya urugo ashatse inshuro 20 asezeranye gatandatu ari kukugira inama y'ibiki nta nama agomba kukugira uwo muntu kubera iki nusi yaguhereza iki atihaye abaye se yarananijwe akaba yatanga inama zituma bibaho nabwo bibaho iyo unaniwe uraceceka ukiga wigishwa na babandi bariho bubatse umuryango bubatse neza nibo bakwigisha sasa
Shuti bakunze turi kwizera Yesu TV yahageze ineza Moses prophet ineza Moses neza Moses umusozi wa gatandatu n'umuryango umusozi wa karindwi rero economy se ubukungu ntago bihurira business oya nibica bibiri ariko ni kintu kimwe ariko kirimo ubica bibiri yego ni mpamvu bibiri mu migana vanga hari ibintu bitandatu ndetse birindwi iyo uvuze gatandatu ikagaruka kuri karindwi ubugomba kwitonda cyane biriya imana iravuze ngo ni bitandatu ndetse ragarutse ngo ni birindwi economy ntabwo ushobora kuba umuntu uzi kugenzura amafaranga udakijijwe bibiri ngo bariyo migisha ngo hanona ndimo umumotari agutwaye cyangwa umutaximen taxi voiture ntabwo ugomba kumwishyura icyatanu ngo umusabire n'umugisha ugomba kwirinda cyane wamusabira umugisha icyatanu cyo ukakigumana mu mufuka kuko imigisha irabarika iyo umuhaye umugisha buriya bakwibye ndasubira economy igomba no kuba no mu migisha no mu nzu y'Imana ntabwo agomba imigisha ntabwo igomba gusesagura nge harije najye kwigisha abantu barambwira ngo kusoje utatubwiye ngo Imana iduhereze umugisha ntekereza ukuntu ngiye kubwira abantu 500 bose umugisha ndekereza ikintu ndaba nsigaraye zaburi ijana n'umunani bavuga ngo bariyo migisha noneho ngo ni imigisha ibarika reba rero yose wayitanze uzi ko ushobora kubaho nta kintu na kimwe ufite muri economy ugomba kumenya ngo ntabwo mutari yarwariye 500 niba ari 400 ijana ari nkarurira apana kuvuga ngo mota yigendera Imana iguhereze n'umugisha umusigiye ijana ryawe umusabiye n'umugisha ugomba kwita bibiravuga ngo uduhereze kubara iminsi yacu yo kubaho ku isi kugira ngo bitume dutunga imitima y'ubwenge zabira 90 ugomba kubaho muri economy uzi kugenzura ibyo bihe uzi kugenzura ibiceri uyu munsi niba ufite kawungasiyo na muceri siyo niba ufite umuceri na kawunga ndenye yuko tutazaba bibona kandi ibintu byose ni ku murongo uyu munsi niwe Imana yaguhaye hari abandi bakenako wimena ibyo kurya ugomba kugira economy mu bintu byawe ufite niba uri umunyamasengesho ntagusesagura kuko Imana ntabwo yapfa gutangira ibintu uzagenda usesagura Imana iguhereza ibintu ushoboye kurinda ushoboye kurwanira ushoboye kwitaho economy rero igomba kubamo n'agakiza kudasesagura bya byo kurya ngo urabimena ahubwo wabiteka ukabifashisha abantu ndagwereza urugero mu rusengero bateresha abantu haleluya 10, 8, 20, 40 babona utana zivuga ati bafite abadayimoni kandi ni kibazo cy'inzara n'imirire wowe uri gupinga kandi umuntu yaje atariye uwo muntu yaje ashonje donc ugomba kumenya economy mu rusengero nabwo bagomba kuba mu economy ariko cyane kita ku bantu b'Imana nta mukristo baba kuza gusenga yashonje eh pasteur ari muri Range Rover ntago bibaho ngo n'ubusambo n'ubugegera iyo ni economy nini donc iyo ni capitaliste na socialism bamwe bakomere oya tugomba gusaranganya twese uduhari tukanganya eh ntabwo umwana w'umushumba ziga muri nuza mu Buhinde kunyunyuza abantu oya naho ya Yesu umukristo yatuye ibihumbi 10 aje inkweto yahangamye pasteur yambaye inkweto y'ibihumbi 300 yambitse abakristo bangahe pasteur nawe niyambaye mu muguru y'icumi none abandi bagurirwe bose baraza gukwirwa donc tugomba gusaranganya duhari mwiyoboka mana hagomba kuba mu economy abantu bose bakajya kwiringaniza ibi bintu by'intambara by'imishahara ibi bintu by'abantu barwanye ibi bintu byarangiye ubundi umushahara ugomba kubungana neza n'ibyo umukristo wo hasi yariye muri icyo cyumweru ni ukuvuga iki se bigomba kuba umukristo uri hasi agomba kuba ibyo yariye muri icyo cyumweru umushumba nabo ari ibyarya kandi n'umushumba agomba gupfira intama urakoze cyane Moses hanyuma rero ubukungu ubwo n'ubucuruzi yabirumvikana ubukungu n'ubucuruzi bijya gusa ariko ntago ari bimwe nubwo byuzuzanye kuri imisozi umusozi wa karindwi ati n'ubukungu ntibyanda byandika kuko mbango bakandika ibi bintu nanjye natangaje tuti bakunze ineza Moses ati imisozi irindwi y'Imana ubihagazweho na shitani yabifashe bugwate yabifashe mpiri birababaje kandi birababaje iyo misozi yose tuvuze tugiyemo twirukanga twari kwiza idetaye neza ariko twayikubise yose hamwe ababikurikirana ubwo baraza kubyitondera ababyumve cyane donc satani niwe uyifite arayifite neza arayifite ubu cyakurwa n'ikimwe nuko abantu b'Imana bakwisobanukirwa icyo bari cyo n'icyo Imana yabavuzeho bakongera bagasoma bibiliya neza bundi bushashya iyo misozi bakongera bakagenda ni ukuyibohoza amaboko ya satani ikaba iy'abana b'Imana kuko ifitwe n'abantu bakorera satani
barahari abajenti ba satani abajenti nibo bayoboye donc igomba rero kuyoborwa n'abajenti b'Imana aribo bakozi b'Imana ba provinces ko uhagarara umusozi ko bango uyu musozi ujyanye na journaliste nje muri gospel ibi nago nzabyemera ukuri kugomba kugaragara ku jambo ry'Imana nta muntu ugomba kurenganywa nta muntu ugomba nta muntu ugomba kuza gutanga ubuhamya hano asabye umugabo we asabye umugore we bararyamanye nikina ngo ngari gutanga ubuhamya aravuga ikiza icyo nibyo ntago byemewe nta muntu ugomba kuza gutanga ubuhamya hano donc agomba kuvugirwa ijambo ry'iki ry'Imana bibira bango nimubwirize ijambo ryiza nimubwire imitima inaniwe muyibwira amagambo yururitse imitima yego arakoze cyane ineza Moses prophet Baraka ati imisozi irindwi y'Imana yafashwe mpiri na Satani arayisobanuye cyane yagira ku musozi wa politike akarindi muraga ku bitariya ati rwose abantu bakijijwe bakabaye bagaragara mu nteko ishinga amategeko ariko mu nteko zishinga amategeko mu bihugu bitandukanye ntibabamo bashaka babo ariko nawe kugigira none se ibibazo biza ibibazo by'iki abaturage se nta bibazo bagira barabigira ariko okay barabigira ariko rese abameya ntiharimo abapastori se ntibakijijwe se ikandamizwa se rikava hehe none niba tubafitemo bakijijwe bavuge hehe ntaho twebwe hano twige tugiye wabaye ngo isengero bazifunze n'iki byose ntibashaka bazongera banazifunga ubundi zari zirimo n'ubugome bwinshi zimwe na zimwe reka nkwereke reka nkwereke ariko hari twari twakubikwa dufitemo umudepite uhagarariye amasengesho arimo harya arimo ku buryo avuga ariko umusilamu se ntabamo uzanyere ku muntu ubahagarariye uhagarariye abahese hehese ejo bundi se ntibavuze ngo turiya tuntu dusona tw'abisilamu si byasakuje se urakore se wavugira hehe uravugana nande se niri bukuvugire tugomba kumama abantu bakijijwe jama kugira ngo habeho abantu bayoborana afite imiyoborere irimo agakiza ubutayu bazabufunga bazanabumara tatagiyemo abantu bakijijwe bavuga ni twagiye tubona Imana igihugu cyacu cyaratabawe kiva mu rupfu cyongera kivaho ariko nimuza twegera Imana abantu bakabaho mu buzima bwo kubaha Imana bakava mu mirengwe hano bararenzwe ibintu bigize kasha na za kabutinde bagomba kumenya yuko muri imisozi irindwi nshuti bakunzi buri wese ahitemo umusozi umureba utugeze ku itangazamakuru uhita ugaragaza ibintu byinshi ngo abanyamakuru badakora doko igisata cya gospel kiyoboka mana ko kidafite abanyamakuru ariko se ubwo nibyo koko nibyo bandese uzasanga ngo esirambe umuntu we bagiye ufata wenyine ni we wenyine kuko mu kinigi nta muhanzi ubayo nta ubayo koko barahari ese abanyamakuru bareka ubunebwe bareka ibintu by'ubunebwe bareka ibintu byo gukorera ku marangamutima nakubwira ngo dukeneye abantu bayobowe n'ubwenge bize ubumenyi bw'itangazamakuru bafite ubwenge bafite n'impano yego kuko wowe ndagutanga urugero iyo umuntu akubona ufite ibyo byose urabyujuje intelekitwari ariko ufite n'impano ufite kuyibalansinga none se ubwo abandi se dufite niba ku isango sitari se hehe ahubwo bazazana na satani nabonye hari abandi bakorana ibiganiro n'abapfumu barajyayo barabamara amakuru ntabwo ryakabaye ry'abagospel ryakabaye rifata umwanya rigatangaza inkuru zo kugira ngo abantu bakire imitima aho kugira ngo abantu bakomeze gukurikirana inkuru zica imitima yabo noneho nk'uko nguko ubona RMC Rwanda Media Commission yabona umuntu w'umupastor ni byiza ni byiza ariko se impact bifite ni kuri kangahe cyangwa ashobora kuyobora itangazamakuru wakora wa Cleophase Barure yenda abanyamakuru yenda hari icyo kibazo n'abari ikibazo tugize amahirwe muri Rwanda Media Commission hazamo akantu gatoya ubihagarariye yababwira ni noneho rero nawe mutangaza ibintu bifitiye abantu akamaro cyane cyane mubabwire ijambo ry'Imana abantu bahindukareka ahantu hose ku isi bakeneye agakiza n'abari mu rusengero ntabwo bakijijwe kandi yarabatijwe tarabatijwe yarahazwe torahajwe yagiye kwa shehe torahajwe yagiye hehe ariko ubugome n'ubucakura n'ubwicanyi n'ubugambanyi ugasanga umuntu yishyize mu wundi ibyo se biva hehe biri hahandi ese ko mu Rwanda dufite abakristo 94% none kwasikora inzoga ziri kubura
na burarirwa zikabura zinyorwa nabandi abantu batandatu nibo babinywa oya ibibaho ibibaho rwose ibibaho batandatu kandi 70 nabandi mwideni dufite abantu bafese imana ko bakijijwe ariko ntibakijijwe yego ntabwo bakijijwe none se abasamba na bari mu idini abicanyi bari mu idini abagome bari mu idini abarya ruswa bari mu idini abarozi bari mu idini ugiye kubabarura bose wasanga bafite carte de baptiste y'umubatizo barazigira kwisabato barasenga ariko bakaroga ku cyumweru barasenga bakagwa nabi ku cyumweru barasenga bakagira amagambo kwa gatandatu bagasenga bagasenyana kwa gatandatu bagasenga bakicana kwa gatano bagasari bikanga kwa tugomba kugira abantu bakijijwe mu idini kuko idini ririmo abantu b'abanyabyaha batarakizwa akoze cyane imisozi irindwi cyuti bakundi tugeze ku musozo Baraka Ineza Moses turagushimiye cyane ubuze imisozi irindwi buri wese nawe kuremo umusozi wawe cyangwa wongeye wende yenda ushavuga ngo arashaka kuvuga ngo umusozi hari imisozi bibagiwe tuvuge nko umusozi w'Iyobokamana uraza mu kicikiro umusozi w'Iyobokamana ni wo wakaba uyoboye yose uhedi inzio yose niyo mpamvu nayirongo utindaho kuko nawe ufite intege nkeya nyine ni wo gutera kudeta bakagufatana igihugu umusozi w'Iyobokamana bawegeje ku ruhande pembeni kugira ngo ibintu bigende neza yego abantu babane neza borohewe ubu ni umusozi w'Iyobokamana kugira ngo amatiko n'amakimbirane n'amacakubiri umusozi w'Iyobokamana ni uhagarariye iyo misozi yose none w'Iyobokamana warazimye burundu wazimishwe n'iyo misozi iyobowe n'abantu batakijijwe badafite agakiza batakabaye bayobora iyo misozi yego shuti bakundira imisozi irindwi y'Imana Satani yafashe mpiri ati uwa mbere ni uwa politike uwa kabiri ni uw'itangazamakuru umusozi wa gatatu ni uwa business ubucuruzi umusozi wa kane ati ni imyidagaduro entertainment hanyuma umusozi wa gatanu ni uburezi education hanyuma wa gatandatu ni umuryango umusozi w'umuryango ati wa karindwi ni umusozi w'ubukungu udashoboye gusobanuza abazi iyobokamana uyoboye iyindi yo yose wakabaye uyobora ni iyobokamana turagushimiye cyane murakoze cyane kugira ngo abantu bagendemo neza harakurwikire abantu bagomba imisozi igaruke abantu bagomba kuyirwanira kuko Satani yigeze yayirwaniye akora kudeta abakozi Imana arabirukansa bakwira imishwaro bari bahari se bavuze ngo bari bahari babesha niyo mpamvu Satani yabishoboye ubu rero hagomba guhaguruka abantu batabesha Imana batabesha Imana harimo gusenga by'ukuri byuzuye umwuka w'Imana harimo ubwenge bufatanya n'ubumenyi ibyo ni byo bizatuma iyi misozi tuyigarura no gutinyuka ibintu abantu byose ntabwo ibintu byose aribyo politiki ntabwo ari y'abadayimoni twayibaretse muri bibiliya education ntabwo ari y'abadayimoni muri bayibuli birahari ntabwo umusozi wa business ari w'abadayimoni muri bibiliya urimo ntabwo umusozi wa entertainment imyidagaduro y'abadayimoni bibiliya hari icyo bivuzeho w'umuryango ntabwo ari w'abadayimoni bibiliya hari icyo bivugaho w'itangazamakuru ntabwo ari abazimu ni Imana abyo rero bagomba gusobanukirwa neza yuko iyo misozi igomba guhagarirwa n'igisata cy'iyoboka mana ibyo nibwo ibintu bizagenda neza abantu babitinyuke babikore bajye kwiyamamaza babe badepite abandi bajye mu bucuruzi bajye Dubai n'ahandi abandi babe bakitifu abandi nibadashobora kuba bakitifu babe baprofeseri muri education kugira ngo batoze abantu imico myiza naza yambaye nabo mubwirane ntagaruka ubigenda bagisigasire n'uwo muco n'agakiza nabyo hari ahantu bijya guhurira bitewe n'ahantu runaka yego murakoze cyane Professor Krema Ineza Moses turagushimiye cyane murakoze namwe turabashimiye wakoze cyane murakoze namwe kuri comment bandike babaze nta kibazo rwose tuzakugarura niba bagira ibyo babaza kuri ibi bintu sibyo turagushimiye cyane rero ibihe byiza mwakoze namwe kubana natwe ku Kwizera Yesu TV turabakunda cyane asobanuye imisozi irindwi ushobora kugira icyo wongeraho cyangwa icyo wakunganira kuko ari bimaze kuvuga mu butumwa mu bihugu bingahe mbye mu bihugu 27 byo muri Afurika duhingiro ibyo muri aka karere byose nabigiyemo duhingiro nyine muri East Africa nta gihugu na kimwe ntarajyamo East Africa ni igizwe n'ibihugu bingahe ubu na Congo yagiyemo sibyo ibihugu birindwi ibyo nabigiyemo nagiye Lagos kubwiriza ubutumwa bwiza njya muri Maroc kubwiriza ubutumwa bwiza ahantu hari hari icyumba ukuntu ariko nabwo ubwari ubutumwa bwiza n'ahandi henshi hagiye hatandukanye yego
warabwirije sha yego felicitations asante turagushimiye cyane murakoze reka rero mbashimire mukomeze mugiye bihe byiza imisozi irindwi y'Imana yafashwe mpiri na satani mu maboko rwose ati hakurwa iki habaho kubigarura mu abantu basenge buri wese atange comment basenge banabikorere basenge kandi by'ukuri banabirwanire mwakoze cyane ibi byiza mukomeze bare natwe twagushimiye namwe turabashimiye mujye mugira imigisha yose yo mu buryo bwose tuzajya tubazanira byinshi cyane bye bye Yesu niwe shuti ya Katkuzu zanasi.